mwareka tukarebamo ikintu twakoramo abana aga amafaranga uzasigarane uzagasigarane mureke ducuruzamo ikisi nibyo byoroshe nayo byo kwirirwa garaduhanganisha garanadupfundanisha imitwe nkaho wagira ngo twaranasaze tuvyihorere nisubwo nibwo bwenge reka nyine tugabiki sibika ndabitse uzasonza zasonzera gandi cazashakage ariko ntazagira ahaganje ngo hagawa ngahe tiku namashyari ako si namashyari n'ubwana bubarimo sabe n'umwana yerego ari n'umwana nisubwo ngubwo bakora bira bintu atari ubwana bubarimo ufite ubwanwa babo icyaje kumbabaza kurushaho nuko ibi bintu babifashe bakabishyira noneho no mu buzima bwite twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu b'ikiganiro njyewe rero tugiye kubana nitwa bihinduye isura cyangwa n'ibihindura isura official tubahaye ikaze no mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi rero nk'uko mwabyumvise hambere habanje tugiye kuganira ku musore Dr Nsabi Bijobija ndetse na Bikokora bamwita Bikokora rero biravugwa ko hari intambara hagati ya timu yahoze yitwa Irebero TV hagati ya Bikokora Nsabi ndetse na Bijobija aho bafitanye intambara zitoroshe n'umugabo witwa Ndaranye ubutumwa rero ni ikiganiro akoze ngira ngo mwabibonye ni ikiganiro yakoze avuga yuko Dr Nsabi Bijobija ndetse na Bikokora bamaze gufata bafashe indi ntera hanyuma bagafata umwanzuro wo kuba basenya timu y'Irebero TV gusa ntibaza gushyira hamwe umutima ngira ngo ni ikintu kibabaje wenda kugira ngo urebe uburyo bakoranye imvune bagize hanyuma Dr Nsabi ngira ngo murabizi ko yakuriye kuri channel yitwa Irebero TV navuga ko ari umubyeyi wareze Dr Nsabi ni umubyeyi wareze Bijobija kandi ni umubyeyi wareze Bikokora hanyuma rero nuko nguko ibintu bimeze ni hagati rero yuko basabye Ndaranye ubutumwa ko hari abakinnyi cyangwa se abakomediyani bakoraga mu Irebero TV hanyuma Dr Nsabi agasaba yuko Bikokora yakiruka Ndaranye ubutumwa yakirukana abo bakomediye bafatanyaga hanyuma uwitwa Ndaranye ubutumwa we agahakana aba katafata abantu bafatanyije urugendo bavunikanye ngo abatererane cyangwa se ngo abasige hanyuma biza gutanga umwuka mubi kugeza ubwo aba bagabo batatu ari Ndaranye ubutumwa ari Bijobija ari Nsabi ndetse na Bikokora bakaba barigumuye kuri channel yitwa Irebero TV hanyuma abasigaye rero ku Irebero TV bakaba nyine bashyize hanze ikiganiro barira cyane kandi banataka cyane n'abantu mwe ubusitari ntabwo ari ikintu gituma wibagirwa aho wavuye ubusitari ntabwo ari ikintu gituma wibagirwa bakuzamuye birashoboka ko umuntu yakuzamura ariko akaza gusigara inyuma birashoboka burya nabyo birasoboka gusa urumva nyine ni ikibazo gikomeye cyane hagati ya Dr Nsabi Bijobija hamwe na Ndaranye ubutumwa mw'abantu mwe birakomeye ngira ngo rero nuko nguko ibintu bimeze ibintu birakaze hagati yabo ibintu ni intambara pe